Haranditswe ngo: Ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo. Biravuze ngo nuko ubwo Petero yari akiri hanze. Mu rugo haza umwe mu baja b'umutambyi mukuru. Abonye Petero yota umuriro, Abonye Petero yota umuriro, aramwitegereza, aramubwira ati: Aramwitegereza, aramubwira ati: Nawe wari kumwe na Yesu w'i Nazareti. Nawe bari kumwe na Yesu w'i Nazareti. Oya, subiramo iryo jambo, soma neza, soma neza, mugore mwiza. Kandi Uwiteka nawe kandi ajya ngo ubwire gusoma utagira ngo niwe wabyihinzemo, hari icyo Umwuka ashaka kugukoraho. Jya ubikora ubikunze rero kugira ngo nyine abikore nyine. Haleluya! Buriya Imana ni ukuvugaho ikintu cya purike. Haleluya! Tuvuge ngo haleluya. Aha, subiramo uwo murongo. Ubwo Petero yari akiri hanze, Ubwo Petero yari akiri hanze, mu rugo haza umwe mu baja mu b'umutambyi. rugo haza umwe mu baja. Abonye Petero yota umuriro, Abonye Petero yota umuriro, aramwitegereza, aramubwira ati: Aramwitegereza, aramubwira ati: Nawe wari kumwe na Yesu w'i Nawe Nazareti. wari kumwe na Yesu w'i Nazareti. Nawe arabihakana ati: Petero arabihakana, aravuga ati: Ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo. Ibyo urimo kuvuga sinzi ibyo ari byo, wanyitiranyije. Kandi simbimenye. Kandi simbisobanukiwe. Maze arasohoka. Petero agira gute? Arasohoka. Ageze mu bikingi by'amarembo, Ageze mu bikingi by'amarembo, inkoko irabika. Inkoko irabika. Umuja amubonye, Umuja nanone amurebye bwa kabiri, ahera ko yongera kubwira abahagaze aho ati: Yongera kuvuga abahagararanye nawe ati: Uyu, Uyu mubona, ni uwo muri bo. Ni uwo muri bo. Nawe yongera kubihakana. Nawe arongera arabihakana. Hashize umwanya muto, Hashize umwanya muto, abahagaze aho bongera kubwira Petero, abahagaze bongera kubwira Petero bati: Uri uwo muri bo rwose. Uri uwo muri bo rwose, turabihamya. Komera Imana amashyi. Haleluya. Ongera uzamurire Data icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kuvuga ku Mwuka Wera gato. Haleluya! Abizeye Kirisito, abizeye Umwana w'Imana, ni byiza ko bakira n'umwuzuro w'Umwuka Wera. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Ntabwo rero Umwuka Wera bamuvuga, kuko wamusoma mu mpapuro, ukamuvuga uko wamwigishijwe, ariko akeneye kuzura agatura mu buzima bwawe. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya! Petero ni umwe mu bigishwa ba Yesu, ni umwe mu bantu Yesu yasanze baroba amafi nk'uko yakuzanye. Haleluya! Ni umwe mu bantu Yesu yabwiye ngo: "Jugunye inshundura unkurikire." Haleluya! Ni umwe mu bo Yesu yazamukanye umusozi arahishurirwa. Guhishurirwa ntibivuze kuzura Umwuka We. Haleluya! Ndashaka ko tugiye gusenga, ariko mwuzure Umwuka Wera, kuko ni nawe uzabakorera. Haleluya! Niba ugiye gutegekwa gusohoza icyo Imana yakuvuzeho. Sifa kwa Mungu. Haleluya, haleluya! Petero yazamukanye na Yesu, bazamuka umusozi ari Petero na Yohana na Yakobo. Haleluya! Yesu arabibetana nijoro, bajya ku musozi barasenga, hamanuka ubwiza bw'Imana bugota Yesu, babona kurabagirana kumujeho. Haleluya! Petero ngo aranyurwa. Kunyurwa ntibivuze kuzura imbaraga z'Imana, ntibivuze kuzura Umwuka Wera. Wanyurwa ugahimbaza. Haleluya! Ariko umuntu wuzuye Umwuka Wera amwuzura saa 2, akamwuzura saa 3, saa 4 bibuko, saa 8 bibuko, no mu bicuku bibuko. Ariko mwayakomye, hari ikibazo? Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Petero ngo aramwitegereza, aramubwira ati: "Waretse tugaca ingano, ko mbonye wa Mose, nkaba mbonye Eliya? Mwaretse tugaca ingando eshatu, turaza gututira ibiti, mwigumira ubwo bwiza bubariho, dukomeze tububone." Umuntu yakunda ibyo Yesu akora, ariko nagira ngo mvugane n'ubuzima bwawe. Reka Umwuka tumwe muri wowe, nibwo uzabona ibirenze ibyo utuyemo nonaha. Haleluya! Petero aranyurwa. Ngo ariko Yesu ntiyabyemera, ngo bamanuka umusozi. Duhe Imana icyubahiro, tuvuge ngo haleluya, twongere kandi haleluya. Petero, Yesu yaramubajije, aramubaza ngo: "Mbese Petero, ko nahagije abantu 5000, nkabaha imitsima, nkabaha amafi, bakarya bagahaga, bakaba bongeye kungarukira, kandi nabahishurirwa nkabona si urukundo bankunze, ahubwo bakunze ya mitsima, namwe murashaka kunsiga?" Haleluya, haleluya. Petero ngo aramubwira ngo: "Hoya mwana, twakuva he tukajya he, kare wowe ufite umutsima w'ubugingo?" Ibyo yabimubwiraga ari babiri. Haleluya, Yesu ashimwe. Hari urukundo ukunda Yesu, biraryoshye, ni byiza, ariko uzura Umwuka Wera. Iki gihe Umwuka Wera, Yesu yari ataravuga ngo: "Dore ndagiye, mbasigiye Umwuka Wera." Umwuka Wera yari ataraba. Petero akajya abona Yesu akamwikundira, yareba ibyo akora akamwikundira, ikindi gihe agacika intege, akamubaza: "Tumva, ceceka, iragute." Uretse nkubaze wowe, igihe twagenda, haleluya, wankuye mu mafi ndoba nkagurisha, none ayo narobesheje n'ayo nagurishije yashize. Ceceka bucecetse kuvuga ibyo, ahubwo baza umbwire, uzaduhemba iki? Haleluya, sifa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Umuntu utaruzura Umwuka Wera aba inshuti na Yesu hari icyo amukeneyeho, ariko uwuzuye Umwuka Wera, Yesu yamuhaye atanamuhaye, intego ni iy'ubugingo bugize gute? Buhoraho. Ntabwo abanishijwe na Yesu kubera icyo amushakaho. Icyo amushakaho ni ubugingo bwonyine. Haleluya. Niyo mpamvu muri ibyo yavuze ngo: "Naba ndiho, naba mpfuye, ni uw'Imana." Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko twamurambira amaboko ko numva ashaka kuvuga, mwaretse mwivugira gato tugasenga, hari ikibazo? Tuvuge ngo haleluya, sifa kwa Mungu. Haleluya. Noneho, kandi ubwo, haleluya, Yesu, Petero ubundi yari isomotsi, izindi ntumwa zikamubwira ati: "Rero wowe uze kumutubariza, uze kugira gute? Uyu mugabo twaramukurikiye, ariko kuba tumukurikiye ntarahindura umwenda." Haleluya. Ntabwo turamenya atuye he, ikibanza cye kiba he. Haleluya. Tuzi ko ari uwo kwa Yosefu. Ese byaba ari byo koko? Ese ibyo akora ko ari ibitangaza bimenyekanisha ko ari umwana w'Imana? Bajyaga bamuvuga biherere. Haleluya. Abigishwa bakamuganira Yesu adahari, bakaza kuvuga bati: "Petero we, rata wowe uze kumutubariza, wajya kumva umubaze, wowe wasize amafi, ntubyibuka?" Undi ati: "Ndabyibuka." "Ntiwibuke ko wasize indobani?" Ati: "Cyane." Haleluya. Agahindukira akabwira Luka ati: "Ntabwo wibuka? Ntiwibuke ko wenda dutera isi?" Undi ati: "Ndibuka." Undi: "Ntiwibuke ko utagitera ishinge?" Ati: "Hanyuma amaherezo umubaze." Haleluya. Baravugaga bati: "Uyu mugabo natuvaho ntacyo aduhaye, tuzasubira iwacu tureba dute?" Noneho ukuntu Yesu ateye ubwoba, uwamukurikiraga aramubwiraga ati: "Banza ujugunye." Akagira gute? Agakurikira. Imana icyubahiro. Ngo umusore w'umukire, ngo Yesu aramubwira ati: "Wankurikiye?" Undi aramubwira ati: "Mukurikire." Ati: "Tugende." Aramubwira ati: "Reka, reka, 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 banza usubire ugurishe biriya bintu byose, ubihe abakene. Numara kubiha abakene, ugira ute?" Babona ibintu birakomeye, ngo ariko arangize. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro, twongere kandi duhe Data icyubahiro. Haleluya. Ngo arangize aramubwira ati: "Noneho rero tubwire, twebwe abasize ibyacu tugasiga abana, aho wankuye kuhibuka? Wasanze ngurisha amafi, abana ntibakene, none umwambaro nazanye ni ibibazo. Mbwira, amaherezo ni ayahe?" Yesu ngo aramubwira ngo: "100% mukiri mu isi, na nyuma yaho iki? Ubugingo buhoraho." Ah, Petero atoke. Iyo bivuze 100%, bivuze ko dusumbya abandi. Arajya avuga ati: "Toni muhumure, nawe yabitekereje mbere, yaraduteguriye kera, yambwiye ngo 100%." Niyo Imana icyubahiro. Haleluya. Yagize gute? Petero yari yishomotse. Imana icyubahiro. Igihe kimwe Yesu ngo yigeze abwira abigishwa, arababwira ati: "Umuntu uri bungambanire kandi turi kumwe hano." N'urukundo tugukunda. Ngo aravuga ati mutubwire tumunigire aha, tumwicira aha. Nta soni. Arimo ahantu Yesu atarahari. Mumutubwire, umuntu ushobora gutinyuka kukugambanira neza, mutubwire ahangaha. Yesu ati: "Mubabwire." Araceceka, ariko Petero aza kwinginga Yohana. Imana icyubahiro, haleluya. Aramubwira ati: "Wowe kuko ari buze kukwegamira, uze kumwongorera, kubwire buhoro." Imana icyubahiro. Noneho umutubarize, muri twe ninde musivili? Noneho ngo bari bagambanye kandi. Duhe Imana icyubahiro. Baravuga bati: "Wowe numumenya, turaza gukora agashya atabizi." Haleluya. Turaza kumuniga, tumumukize mbere. Umva mbese. Ah? Bivuze iki? Umuntu utuzura Umwuka Wera ntibyoroha agahaguruka mu byaha. Imana icyubahiro. Umwuka Wera wenyine niwe utanga imbaraga zo gutsinda icyagutsinda. Haleluya. Ariko gukunda Yesu, wamukunda, wamukurikira, wamuvuga, wamusoma, wamubwiriza, ariko icyo ukeneye ni kimwe: reka Umwuka Wera atwarize mu buzima bwawe, nibwo uzoroherwa. Komera Imana amashyi, haleluya. Petero ataruzura Umwuka Wera yakurikiye Yesu, aravuga ati: "Umva nkubwire, nkurikije ibyo nakubonyeho, igorogota tuzagira gute? Tuzajyana. Urupfu uzapfa nirwo nanjye nzapfa." Ibyo wabivuga kubera ubwuzu n'urukundo, ariko udafite Umwuka Wera ntibikunda. Haleluya. Duhe Imana icyubahiro, twongere tumuramburire amaboko. Haleluya. Twongere kandi, haleluya. Noneho ariko Petero, Yesu ashimwe. Noneho bukeye ngaza kumubwira ati: "Ariko ko twari turi hakurya y'inyanja, ko nakoreye ibitangaza, abantu bakarya imitsima, bakarya amafi bagahaga, mwumvise bavuga ko ndinde?" Baravuga bati: "Yu, ibyo gusa bavuze." Haleluya. Kandi bakuvuze ko urumva amakabya nkuru bagize gute? Bavuze, twumvise abantu bavuga, barongera baravuga. Yesu ati: "Yego, bavuze, ariko mwumvaga bavuga ko ndi?" Bamwe baravuga bati: "Uri Yohana Mubatiza." Haleluya. Abandi baravuga ngo: "Uri Eliya wagarutse." Bataha bamuvuga uko bumvise abantu bagize gute? Bamuvuga. Imana icyubahiro. Ariko arangije aramubaza ati: "Hanyuma se mwebwe munyita nde?" Icyo ni ikizami gikomeye. Mwebwe munyita nde? Bwira mwene so ngo umwita nde? Mumbarize ngo umwita nde? Ngo abandi bararebana, babura icyo kuvuga. Petero aravuga ati: "Genda basubiriza." Kandi ubwo bavugiraga hasi mu rwongorerano. Haleluya. Aravuga ati: "Njyewe iyo nkwitegereje n'imirimo yawe, nkurikije n'ibyo watubwiye ko 100% nta muntu ubitanga ku isi ngo atange n'ubugingo buhoraho, nkurikije uko nagiye nkubona, mbona uri umwana w'Imana." Haleluya. Uri Kristo umwana, uri Kristo umwana. Haleluya. Abaragize gute? Aramuhishuriwe, aramwereka. Haleluya. Yesu nawe ngo amwitegereze, aramubwira ngo: "Petero, Simoni, ntabwo ari umubiri n'amaraso biguhishuriye ibyo, ahubwo ni Data ashatse kukunyereka uko ndi." Haleluya. Ahise aramubwira ati: "Umva, kubw'iryo jambo nzubaka itorero ryanjye kuri wowe." Birashoboka ko Imana yakuvugaho amagambo akomeye, ariko kugira ngo ugere ku muhamagaro, ugere ku cyo Imana yakuvuzeho, ukeneye Mwuka Wera. Imana icyubahiro, haleluya. Mwuka Wera niwe wapurika ibyo Imana yagushyizemo. Imana yavuganye na Petero, Yesu aramubwira ngo: "Nzubaka itorero ryanjye kuri n'amarembo y'ikuzimu." Yabivuze atarabambwa, yabivuze ataragambanirwa, ariko tubonye umugabo Imana yavuzeho kavuga ngo: "Azakugira wowe ubwawe, itorero ryawe rizakomera." Haleluya. ngo sinkuzi. Tubonye avuga ngo simuzi. Ijambo Imana yakuvuze, uko ryaba rikomeye kose, ukeneye Mwuka Wera kugira ngo ariho umwuzuro wuzuye. Haleluya! Sifa kwa Mungu! Haleluya! Utaragira Umwuka Wera, wahamya Yesu nijoro, mu gitondo ukamwihakana. Wamuririmba, ariko umuntu yakubaza tuvuye hehe, ati nari ndi kumwe n'inshuti zanjye. Haleluya! Akubwira ati ko mbonye uzamuka hariya, terano nagiye gusura kandi uvuyemo hano. Sifa kwa Mungu! Haleluya! Petero, Yesu yavuganye nawe ibikomeye. Haleluya! Yesu arimo agenda, Petero ngo yitwaza inkota, aravuga ati hagire umukora, hagire ugira gute umukoraho, ndamwereka ko nigeze mbaga amafi. Haleluya! Ngo barimo bamukurubana, ngo arebe umwe mu basirikare, avuga ati ndagenda mbatema amatwi, abandi ndabanogora amaso, ndagenda nkora, murajya kumugezayo hari ibyo ndangije. Ahera kuri umwe arakata, avuga ati mwege mumufashe, muragezayo amatwi y'ibice. Umuntu utaruzura Umwuka Wera arirwanirira. Haleluya! Umuntu utaruzura Umwuka Wera baramuvuga akavuga ati muzambona. Haleluya! Yesu ashimwe! Umuntu utaruzura Umwuka Wera yishyura ibibi umuntu yamukoreye. Umuntu utaruzura Umwuka Wera barakubeshyera, ukavuga uti uretse ndahamagara Mutoni na runaka na runaka, tuzakora akagurupu n'inshuti zanjye, tuzakwandarika. Umuntu utaruzura Umwuka Wera arwana intambara y'umubiri. Haleluya! Naho Imana yakuvuga ibikomeye, ukeneye Mwuka Wera uza kukubwira ngo sigaho. Haleluya! Sifa kwa Mungu! Ariko uri hano? Haleluya! Uza akakubwira ati hoya, tegereza, si uko barwana. Haleluya! Vuga utari kuba kwishyura, nuko akakubwira ati oroshya, vuga make, tuza, kigiye si icyo kuvuga. Ubundi akakubwira ati ngaho none ubu wavuga bigakunda. Akakubwira ati ceceka, ukaba nk'umuntu utagira ubwenge, abanyabandi bakakwibazaho. Uko niko Mwuka Wera akora. Iyo ukinyeganyeza ukumva hari kamere yabyuka, ntabwo aruzura. Imana icyubahiro! Haleluya! Ariko tumuramburira amaboko twongere kandi. Haleluya! Petero aramwihakana, ngo aranahaguruka kugira ngo yerekane ko ibyo bavuga ari ikinyoma. Arasohoka, asohokana n'abandi, ngo ariko bageze hanze, vuga ngo bageze hanze, akubitana n'abandi benshi. Ngo haza umuja nanone, aramubwira ati uwo muhagararanye dore barasa. Nubwo utaramwuzura, ariko Yesu wabwiwe, Yesu wakiriye, araca muri wowe, imbuto irapika, imbuto iravuga. Haleluya! Yesu ashimwe! Petero yari yarakunze Yesu, aramukurikira, nubwo yari atarasuzwa imbaraga z'Umwuka Wera, ariko yaramukundaga, yamurwaniraga ishyaka. Hari abantu barwana ishyaka ry'Imana, ariko mukeneye Mwuka Wera kugira ngo asige ibyo mukora. Imana icyubahiro! Haleluya! Sifa kwa Mungu! Inkoko irabika, ariko Petero ntiyabyibuka, aravuga ati ibyo uvuga sinzi n'ibyo ari byo, uriya simuzi, ni ubwa mbere mubonye. Wari uzi ko ushobora guhamya Yesu uri aha, ukabyina, ukaririmba? Haleluya! Duhe Imana icyubahiro! Haleluya! Ariko wahura n'ikigeragezo ukavuga uti uwo Yesu sinigeze mumenya, ukajya kwicara mu batera inzuzi. Ruzura Umwuka Wera. Niba hari izindi mbaraga ku ruhande rwawe zitari iza Yesu, ntabwo uruzura Umwuka Wera. Mwuka Wera arafuha, Mwuka Wera ntibamubangikanya. Haleluya! Ariko niba ushobora kujya guteza inzuzi ngo ubaririze uko bimeze, Yesu waramwumvise? Haleluya! Yigeze akora ku buzima bwawe umunsi umwe, urabibona, uhamya icyo gihe. Ariko mwamere Data icyubahiro we. Abantu bazi ko kuzura Umwuka Wera ari ukuvuga indimi. Never. Sifa kwa Mungu. Izo ni imbuto z'Umwuka, ariko si ukuzura Umwuka Wera. Niba wakuzura Umwuka Wera ukavuga indimi, ariko uwo Mwuka ntakubuze gukora icyaha, uwo Mwuka ni ikinyoma. Duhe Imana icyubahiro, haleluya. Niba wavuga indimi, ukanerekwa, ukanahanura, ariko ukaba ufite icyaha ucaranye nacyo kitaguteye ipfunwe, nta Mwuka Wera ufite, urabeshya. Ariko murankunda, haleluya, muzagaruka. Duhe Imana icyubahiro, haleluya. Oya, nabwiye abantu ngo nzajyane babiri, nta kibazo. Duhe Imana icyubahiro. Duhe Imana icyubahiro. Niba waratuye ko Yesu aba Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe, hari undi mugabo ukeneye, haleluya, witwa Mwuka Wera. Duhe Imana icyubahiro. Ariko nawe mwumve, ni ukuri, Mwuka Wera waguha guhanura ntagukize icyaha, abaho? Mwuka Wera waguha kuvuga ubutumwa bwiza, ugasoma Ibyanditswe, sifa kwa Mungu, ariko ntagukize ibyaha, abaho? Mwuka Wera waguha indirimbo, nkirirwa umenya izaririmbwa i Burundi no muri Amerika n'ahandi, ukazirepeta neza cyane, ukaziririmba, duhe Imana icyubahiro, kandi tugafashwa, sifa kwa Mungu, haleluya, ariko ntakwigishe ko kugira ishyari urigiriye mwene so ari urwango, uri umwicanyi, haleluya, kandi nta mwicanyi uzagira ute uzajya mu ijuru. Ndakubwiriza iryo jambo urimenye, umenye ko urukundo ari rwo rwonyine ruzatubera umushorera. Ubwo uwo Mwuka Wera uramufite? Uramufite? Hari indirimbo tujya turirimba nyabyumva, muzambabarire, nshobora kuba nteye uko abandi bashumba cyangwa abakozi b'Imana batameze, kuko Umwuka ndamwumva, haleluya. Duhe Imana icyubahiro, haleluya. Umwuka utakubwira ngo ibyo ukora si byo, ntabwo ari Umwuka w'Imana. Mwuka arakubwira ngo sigaho, wirakara. Yaravuga ngo nunarakara ntukirize umunsi, kandi ntugakore icyaha. Iryo jambo uraryumvise? Haleluya, duhe Imana icyubahiro. Abarokore, haleluya, dukwiye guhamya Kirisito twamenye, kandi tukareka Umwuka Wera agakorera muri twe, kuko niwe uzatuma twera imbuto Imana ishaka. Yego se, muracyari hano? Haleluya. None urebe ukuntu ibintu bikomeye. Soma Ibyakozwe n'Intumwa, ndagira nkwereke umuntu wamenye Yesu ariko utaruzura Umwuka Wera. Tubonye Petero yihakana Yesu ku musaraba, nubwo nyuma yicujije, ariko yicujije ntacyo bikimaze, kandi ijambo Yesu yari yamuvuzeho ryari ryasohoye. Haleluya. Reka somera Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2, ndacyabyibuka, muhumure. Haleluya, igikorwa ndacyakibuka. Imana icyubahiro. Haleluya. Umutwe w'amagambo uravuga ngo uko Umwuka Wera yamanukiye intumwa. Yego rata. Umunsi wa Pantekote usohoye. Umunsi wa Pantekote usohoye. Bose bari hamwe mu mwanya umwe. Noneho ugiye gusimbuka cyane, hanyuma usomere umurongo wa 14. 14, umutwe w'amagambo uravuga ngo Petero abasobanurira ibyabaye, abemeza ibya Yesu. Ego. Ariko Petero ahagararana nabo. Ariko Petero ahagararana nabo. Uyu ni umugabo umwe, ariko abonetse mu bihe bibiri bigize gute? Bitandukanye. Tubonye Yesu uri kumwe na Petero, ariko Petero utaruzura Umwuka We. Haleluya. Tubonye Yesu ugendana na Petero, ariko Petero utaruzura Umwuka We. Haleluya. Tubonye Yesu abaza Petero ngo urankunda, Petero avuga ngo ndagukunda, ariko ataruzura Umwuka We. Tumubonye amwihakana, umuja amushinza. Haleluya. Umuntu utaramenya Umwuka Wera ngo yuzure mu buzima bwe, mu kazi ariyoberanya. Ntabwo ushaka ko bamenya ko uri umukristo. Haleluya! Usa n'abantu, usa n'aho ugeze mu bavuga urivugira, nugera mu basoma rimwe baragusomya, upfa kuba utari businde. Haleluya! Uwo ni uwamenye Yesu ariko utaruzura Umwuka Wera ngo amuhanduremo iki kintu. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya! Umuntu wamenye Yesu yamuvuga, akamuhamya, ariko nimugoroba agatoranya mu bo yabwirije uwo bari burarane, akavuga ati: "Iteraniro nabwirijemo nabonyemo umukobwa w'inzobe." Kaza gusoza baramukanyije, ariko akamwaka nomero. Undi nawe ati: "Twasuwe n'umukozi w'Imana." Haleluya! Iyi nomero yanjye ni 078. Mu gitondo ati: "Mukozi w'Imana, waramutse?" Undi ati: "Naramutse." Ati: "Hari icyo Imana yakumbwiyeho." Mama we! Ngo bakomeza kuvugana, akamubwira ati: "Tuzahure." Ko mundeba cyane, uzi ishyano se? Ibi tuvuga twarabibonye. Hari umwana w'umukobwa, haleluya, ntabwo nibumuvuga izina mwamumenya. Igihe kimwe wigeze kuba afite ikigeragezo, haleluya, asenga amasengesho y'ibi ngo ayasoze, afungura radiyo y'Umucyo. Hey! Haleluya! Akubitana n'igifaru kivuga ijambo ry'Imana, ngo aranyurwa, arafashwa, ngo asoze atanga nomero. Undi aravuga ati: "N'ubundi ntacyo nkora kandi amasengesho yanjye nayashoje, reka nteranire iwe andambike ikiganza." Duhe Imana icyubahiro. Ibyo ni byo mvuga byarabaye, yibonesheje amaso yawe. Haleluya! Aratega, simpavuze, ariruka. Yarambwiraga ati: "Nagezeyo nsanga haparitse ama V8, nsanga abagore b'inzobe beza." Haleluya! Ngo kugira ngo umugereho uca ku byumba bitatu. Ibyo ngibyo ni ibintu byabaye. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya! Nta kibazo mbifiteho kuko byarabaye. Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya! Yinjiye ku cyumba cya mbere, baramusengera biranga, ibyanze ntubimbaze. Bamujyana ku kindi cyumba cya kabiri, bigira gute? Biranga, ibyanze ntubimbaze. Haleluya! Ageze ku cyumba cya gatatu cyicayemo kozi w'Imana. Oh. Haleluya! Yari yagiye yambaye ijipo ndende umukozi w'Imana. Ahagere aramubwira ati: "Hari 500 ufite?" 500 si ntabwo ari menshi. Aramubwira ati: "Ndayafite, tuma protocole akuzanira amazi. Aya mazi nyamuneka." Uvuze ikintu umwuka amaze igihe kingana n'amezi 2 ambwira, ariko naranze. Njya nyasengera, iyo yampase cyane nkumva ngiye nko gushwanyuka, ababwira ngo ubutaha muzazane amazi nyasengera, ariko si buri gihe. Ariko ajya abintegeka rwose, maze igihe kingana n'amezi 2. Duhe Imana icyubahiro. Aragenda azana amazi ya Nile, ayazanira umukozi w'Imana, arayasengera. Umwana yarambwiye ati: "Aya mazi yari afunze, pasita, yari afunze, amazi afunze mu icupa." Aje aramubwira ati: "Zamura." Gira gute? Umukobwa agira gute? Arazamura. Arongera ati: "Zamura wowe, ntabwo ndimo gukina, hari abantegereje." Kandi koko hanze bari bahari. Undi arazamura, arakomeza aramubwira ati: "Ariko zamura wowe." Mwebwe hari ibyo mutari mwabona. Hareruya! Muramutse amaso yanyu abibonye, mwamenya inzira y'ukuri mukayikurikira. Imana icyubahiro. Hareruya! Arazamura, pasita, ngo agere hano mu mavi, aramubwira ati: "Wa mukobwa we, ufite kamere y'agasuzuguro." Undi ati: "Ariko burya sindenza aha, nsengera, mbabarira usengere." Ngasengera, ya mazi arayamutera. Yayamuteye aha ku maguru, kuko yari yageze n'umukobwa wanjye. Ntago ubu narababujije, murabyibuka? Buriya mba afite impamvu. Noneho ageze hano, noneho ijipo ye ayifatira hano, yanga kureza. Avuga ati: "Uyu mugabo komeza umbwira ngo zamure, indwara iri hehe?" Yihagarara ngo asengere amazi ayamutera. Ibi byarabaye, haleluya. Umukobwa ngo agiye kubona uko amazi atemba ku maguru, abona ni amaraso. Ubwoba buramwica, tangira kuvuga ati: "Ndaca he? Ndapfumurira he? Ibi bimbayeho ni ibiki?" Haleluya. Amaraso aratemba nk'uko umuntu yakumenaho amazi hagatemba amazi, we hatembye amaraso. Yareba ku maguru ye akabona hasa n'utuntu bagiye bamukata, kandi atamukoze, atagize gute. Yavuye iyo yari ari, yapfuye gusohoka, arambaza: "Turiye ntabarangize gute? Ndapfuye." Nanjye nkibwira ngo ararembye koko, agize gute, kubera ukuntu yahuruje ese moto urayishobora. Byari saa 2 z'ijoro nibwo yageze. Haleluya. Yagezeho nkibona inkovu, ndabwira: "Bagucandagiye?" Ati: "Ntawankozeho." "Byagenze bite?" Ama inkuru. Haleluya. Nafashe igihe kingana n'isaha n'igice nirukana inzoka, irasohoka. Ibi byarabaye nuko tutavuga. Haleluya. Nari mvuze ikirere. Umuntu utaruzura Umwuka Wera yavuga Kirisito, ariko uwo avuga ari igicupuri, ni izina, kuko umuvuga by'ukuri abanza kujya muri we akamuhindura. Duha Imana icyubahiro. Haleluya. Ko zibaye nkeya. Haleluya. Kongere haleluya. Mama, kumbe abantu babonye business. Aho kuvuga Yesu w'ukuri wabambwe igorogota, baravuga Yesu w'izina. Haleluya, haleluya. Kugira ngo babone uko baramuka, ariko nta nyungu agufitemo. Alo, nta nyungu agize gute? Bibiliya ivuga muri Matayo ngo mu gihe cy'imperuka abagore barindwi, bangahe, bazabwira umugabo umwe ngo: "Emera utwitirirwe, duhinduke abawe, ntacyo tuzagusaba, twebwe tuzitunga, ariko twemerere twitirirwe wowe kugira ngo tugire icyubahiro mu bantu." Niko Bibiliya ivuga. Umugore ni itorero, umugabo ni Kirisito. Abantu benshi twiyitiriye izina rya Yesu kugira ngo tugire icyubahiro n'agaciro mu bantu, ariko iryo zina ryagukoreye iki ukimara kuryumva no kuryakira? Hareruya. Barokore bajya mu ijuru, ntabwo mu ijuru hazajyayo amatitire, hazajyayo abemeye gupfa bakazukana na Kirisito. Imana icyubahiro. Hareruya. Petero akiri kwa Petero iwabo mu mafi, nubwo yari azi Yesu, nubwo bagendanaga, ariko yaramwihakanye, aravuga ati: "Sinkuzi, reka reka, nta nubwo ibyo uvuga mbizi, urwo rurimi uvuga sinduzi." Ariko ibice bibiri, soma 14 uhereye ku murongo wa mbere, hatubwira ngo umunsi wa Pantekote ugize gute? Usohoye. Usohoye. Soma 14, muze kuhisoma. Ariko Petero ahagarara n'abo 11. Yego. Ababwiza ijwi rirenga ati: Ababwiza ijwi rirenga ati: "Yemwe bagabo b'i Yudaya n'abatuye Abo yatinyaga, abo yahakaniyemo Yesu, aho yatinyaga kumuhamya, aho yavugaga ngo simuzi, ariko imbaraga z'Umwuka Wera zimutashyemo, Mwuka Wera mwuzuye, Mwuka Wera muhawe. Haleluya. Haleluya. Asohoka yari yikingiraniye, ubwoba burashira. Haleluya. Umwuka atuma utinyuka. Haleluya. Umwuka atuma uhamya. Petero wari wifungiranye, haleluya. Haleluya. Ariko amaze kuzura Umwuka Wera, arababwira ati: "Nimunkurikire." Mugire gute? N'ubundi Yesu yasize avuze ko arijye uzabayobora, yasize avuze ko arijye uzaba pasiteri wanyu. None tugende. Bati tujye kumuvuga, tugende tujye kumuvuga. Igihe cyo kubana cyageze gute? Mwuka Wera iyo akugezemo ahindura ibintu. Imana icyubahiro, haleluya. Ngo aragenda, ngo aravuga ngo: "Bagabo bene data." Aratangira. Ibi mubimenye. Ibi ngibi nimubyumve kandi mubimenye. Kandi mwumvirize amagambo yanjye. Iyo umuntu yuzuye Umwuka Wera ahamiriza mu bo yakundaga kuvugiramo ibidakwiriye, aravuga ati: "Mwunyumve, noneho nahindutse, ntabwo tuzongera gusangira. Oya, ndashaka kuvuga ibya Yesu umwe nahakanaga, noneho ndamwemera." Imana icyubahiro, haleluya. Vuga Mwuka Wera, haleluya. Ese ashimwe cyane. Nigeze kubona umugabo umwe, yari umugabo muremure cyane, munini cyane kandi muremure. Hari abamuzi hano. Noneho yari yarabwiye pasiteri, aramubwira ati: "Ndakwikundira, nzajya aza twibanire, ariko nkurikije icyubahiro cyanjye." Haleluya. "Ntuzamvuge, ntuzampagurutse." Undi ati: "Ni amahoro, bajye bakwihera intebe inyuma." Agera gute, araza aricara nyine inyuma. Buri cyumweru akaza akicara hariya inyuma, buri cyumweru akaza akicara inyuma. Ariko umunsi umwe Umwuka Wera aramanuka. Duhe Imana icyubahiro. Ariko mwamukomeye amashyi ko ari mwiza. Umwuka Wera aramanuka. Ngo amanuke, byari saa 5 z'amanywa. Duhe Imana icyubahiro, haleluya. Umwe wavugaga ati: "Nyamuneka ntimuzamvuge, hano harimo abaturage nyoboye." Haleluya. "Njyewe ndakwikundira, iyo ubwiriza ndabikunda, ariko unyemerere sinzakizwa, nta nubwo nzasengera, jya ureka nze niyicarire nkumve gusa." Haleluya. Ariko igihe kimwe Umwuka Wera aramanuka, avuga ngo uwo ni wo Mwuka Wera dukeneye. Duhe Imana icyubahiro, haleluya. Ngo amanuke rero, amuhera, vuga ngo amuhera, arakubita gutya, arahinguranya wa mugabo w'ibigango, muremure cyane, munini, w'umunyacyubahiro, ageza amakere. Noneho akajya avuga ati: "Mana, naguhakanaga, ariko noneho ngize gute? Mana, naguhakanaga." Abivuga inshuro eshatu, azenguruka urusengero wenyine, tumureba gutya. Uramwibutse? N'Imana icyubahiro. Uwo niwe Mwuka We, haleluya, niwe wemeza imitima. Ha, Petero aravuga ati: "Umva, ndashaka kuvuga Yesu wawe undi mwishimye." Yego, somera. 15. Yego. Aba ntibasinze nk'uko Ntabwo mubyibwira, twasinze nk'uko mubyibwira, kuko ubu ari isaha ya gatatu y'umunsi. Kuko n'isaha ya gatatu y'umunsi, ntituvuye mu kabari. Ahubwo ibyo mureba ibi, Ahubwo ibyo mureba ibi, byavuzwe n'umuhanuzi Ariko Yoweli. Barokore, haleluya. Haleluya. Abizera Yesu, haleluya. Haleluya. Ukeneye Mwuka Wera wahanuwe n'umuhanuzi Yoweri. Ngo aravuga ngo: Imana iravuze iti: Imana iravuze iti: Uko niko bizaba mu minsi y'imperuka. Uko niko bizaba mu minsi y'imperuka. Nzasuka ku mwuka wanjye Nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Ku bantu Bose. Ku bantu Bose. Bivuga ngo nanjye ndimo. Nanjye ndimo. Ku bantu. Uramufite? Ntumufite? Aha. Kandi abahungu n'abakobwa banyu Kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura. Bazagira gute? N'abasore banyu bazerekwa. N'abasore banyu bazerekwa. N'abakambwe babarimo bazarota. Abakambwe murabizi, iryo zina ry'umukambwe murasobanukiwe? Umukambwe ni umuntu ukuze cyane, uba urenze ubukecuru. Hari umuntu w'umukecuru, hareruya, ariko hari n'umukambwe umaze kugira abuzukuruza. Duhe Imana icyubahiro. Umukecuru ashobora kuba umukecuru kubera aba abyaye n'abuzukuru be, zipfa kwa Mungu, ariko ufite abuzukuruza ahinduka umukambwe. Turahari? Abakambwe banyu, niho ngiye gusoreza rero, bazagira gute? Bazarota. Ariko muri hano, abakambwe banyu bazagira gute? Mubariza mwene se ngo uri umukambwe cyangwa uri umusore, cyangwa mubaze ngo uri iki? Akubwiye ngo iki? Aracyafite imbaraga? Ikakubwiye, mubwire ngo urarota, urerekwa, urahanura. Ukora iki muri ibyo? Vuga ngo nimba ntabikora ndi umukambwe. Ibyo udahishurirwa si uri umusore. Kandi ubu hari ufite ubukorikori ahimba, yanacokoza bikavamo ikintu ziva kwa Mungu. Ariko mu mwuka ntushaka gucokoza kuko uratinda. Yesu ukora iki? Icyo umuntu atinzemo arakimenya, akigirira ubuhanga. Haleluya! Amenya uko bavuga n'uko bagenda, amenya imyitwarire n'imivugire. Haleluya! Aracokoza akagira ibyo ahuza n'ibyo atandukanye. Sifa kwa Mungu. Ubu rero bakamwita umutekinisiye kuko afite ibyo yakoze yavumbuye. Yego se, haleluya! Ariko mu mwuka nidushaka gucokoza ishwi, ntidushaka kugira gute? Kwanza ibintu birahindutse. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya! Naje mbasengera, ariko ni umugisha wonyine, kuko umugisha nawe uguhesha ukawuhabwa pe, kandi ni ukuri murawubona rwose. Haleluya! Ariko ugende wicokoreze. Cokoza, murabyina. Genda ucokoze. Iyo Umwuka Wera umutindanye nawe, umucokoza, ukunda kumuhamagara, umukunda, ushaka ibyo akora n'ibyo avuga, wikanga wageze imbuto ze. Haleluya. Ariko ntabwo munyumvise. Iyo ukunda gucokoza Umwuka Wera no kumukunda no gukunda ibyo akora, wikanga wuzuye Umwuka Wera, ntumenye igihe yaziye. Haleluya! Hari abantu bavuga ngo Mwuka Wera ngo utuzeho, ngo manuka, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera. Oya, mubiririmba, ariko ntimujya mubiririmba. Mwuka Wera, Mwuka Wera. Manuka. Kandi uriya yiteye, njye nayiteye, ntabwo mwayikiriza, mwinyikiriza. Ariko Mwuka Wera, Mwuka Wera avuye he? Amanutse avuye. Uyu twamusigiwe nk'ingwate. Yesu yaravuze ngo ni byiza ko ngenda kugira ngo mboherereze Umwuka Wera, azababwira n'ibyo ntagize gute, azasiga akoze n'ibyo njye ntakoze. Yesu ashimwe cyane. Noneho igitangaza, iyo baririmba, baririmba bahunga aho bari bahagaze. None uribaza ngo niba ari habonetse hano, Mwuka Wera, Mwuka Wera manuka, tayari nahavuye. Sinzi aho wamushyize agiye kumanuka ava, ariko niba wanamuhanitse hano hagome basagugwi. Ahubwo muzankunda, ntabwo mwabivamo kabisa. Imana icyubahiro, tumuramburira amaboko. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Bwira mwene so ngo umwuka twamusigiwe nk'ingwate. Haleluya! Umuntu wese wizera Kristo, umenya ko ufite imbaraga z'Umwuka Wera, aho ukingura imyinjire mu buzima bwawe. Naza mu buzima bwawe, ntabwo uzasigara uko wari umeze. Uw'Imana yacu icyubahiro.